Hayi nka data, ese Jose, Jose yasaze se? Mana yanjye! Bitera. Sha, genda, genda, genda! Ninagufata muri uno mudugudu nkakurasa muri urwo rutare cyangwa muri ako gatafari, uzamenya ko ndi umusega. Yakugendekeye ite ko witwa nk'umusega wasaze? Nawe ntakurasa muri ibyo bikukuri, ukumva zo gusaba amabingo jya kwa nyoko. Ariko reka nkubaze. Ikihe kibazo kiba? Ushaka ko imitwe Fata nabi nanjye sha. Ni ikihe kibazo kibaye? Wowe ushinzwe ikihe kibazo muri uno mudugudu? Wibaza. Uribaza iki? Uribaza iki? Uribaza iki? Ko kari agakora amakosa ntayo ukora. Damase, ubundi murapfa iki aho ngaho? Zunguza uwo munwa se, ugenda nk'umununu. Iyizire sha, mwana wanjye, iyizire. Mujyana iyo mbururu. Iyizire, iyizire, ureke, ureke, ura dore murareba mayibobo. Mayibobo, mayibobo ni so na nyoko. Urambaza iki se? Uvuze ngo N'ubuyobozi bwazo wabyumvise. Wandekuye wa mugabo, asome kuse, wandekuye mwana. Wagize abantu. Ni nanjye ubu twaserera mwana, rero ni nanjye nakunda. Duserera ariko. Aku we ubundi wabona abantu b'abagabo cyangwa dushwana gutya, watse ibintu tukanabyumvikanaho mwana. Sha, ndekwa. Ikindi gihe ikaritsiye utazongera kuyiyoberamo. Mani, ntukamenye. N'ikindi gihe. Cyari igihe tuzahora nkakuvunagura. Uzajya bwifata bushukisha abantu amafaranga ikindi gihe. Dore uko kameze, ibeshye si urunkozi wo nkwera mani. Nuko usanze uyu munsi nta mujinya afite mani, mba nguteruye wowe. Ikindi gihe. Cacaka aho ngaho. Aha hantu hibagirwe. Zamuka, genda. Ntuzongere no Genda. gukorosinga hano. Genda, genda, igiye ujya wahenda. Utazahatera amase. Dore uko kameze. Sha, uretse sha ninjye nawe. Ntazagutesha amase. Toka wa muginga. Ba, garuka, garuka, nakubonye, nakubonye, garuka, garuka hano. Ungaruye. Ngo iki? Nagenda. Wagenda gase ujya hehe n'iyo mitambiko mibi gusa, kandi ukuntu ukareba? Ese kandi we. Njyewe ikintu dupfa ni kimwe, mbwira ukuntu wirirwa uhunahuna mushiki wanjye. Mu kanya muhuye n'umugabo ngo nsigaye ngo ngira ngo mburungushaka umwana w'abantu, wewe nawe tuba ngo mushiki we. Ndakubaza. Ese ubu koko? Gabanya amagambo, ndakubaza, mbwira ukuntu wirirwa ugenda uhunahuna mushiki wanjye. Nta kindi gihe nshaka ko tuvugana. Wewe wa mugabo, ibyo ngibyo twanumvikana. None se wowe mbaye muramu wawe ntabwo byagushima? Uba muramu wanjye hehe? Waje gutanga inkwano se? Ibyo biza nyuma yo gutereta. Mushiki wawe kuba duteretana ntabwo bivuze ko wagira byinshi ngo wumve ko mu gihe duhuye mba meze nk'imbwa ibonye ntuza ipusi. Nta soni buriya ufite? Muri make gutereta bihurira hehe no gusarura? Rero none muri mutezi. Ibi ntabwo ari twanumvikana rega. Wumvikana nani? Wumvikana nani? Wakumvikanye n'ababyeyi bamubyaye? Njye naramubyaye, kari mushiki wanjye mu maraso. Nyine ni mushiki wawe, birumvikana, ariko twabyumvikanaho ndetse ntimubana. Shyiramo metero utantera ikirungurira, shyiramo metero utantera ikirungurira. Ndikumva uri kugenda uvuga uza unyegereza, unyegereza, mbwira Reka impamvu. tubyumvikane nyine, mushiki wawe. Murakunda? Ibindi ntabwo mbizi. Murakunda? Ibyo bindi bari kukubwira ngo twararyamanye ngo ibiki, ayo ni amagambo y'abantu. Murakundana? Uzi ko buriya nahamagara kuri RIB bakaza bakagupakira? Ibyo ni ngombwa wa mugabo. None se ntabwo uzi ko ari umunyeshuri? Ni buriya ni les enfants, niba utabizi neza. Ubwo rero ntabwo ndi kubyumva. Urimo kumushikisha bombo, utubiswi, eh? Baseka, tubyumvikane nk'abantu b'abagabo, ibintu bikemuke udahe na mushiki wawe bizwi, ku buryo tutazajya duhura ngo umere nk'imbwa ibonye ipusi unyirukane, kuko nari ngize ngo ni umujura umfashe. Ibintu twabyoroshya. Turabyoroshya, nta kibazo, turabyoroshya. Turabyoroshya. Upfa kuba ariko wemera ko umuteretse, sibyo? Uramuteretse? Ndamutereta. Umaze kumwicundeba nk'inshuro zingahe? Mwese ibyo ni ngombwa. Oya, muretse gatoya, ntago ngewe warunze ukumva ikintu cyumvikana neza kitarimo no guca ku ruhande. Uri Ukumva? mushiki w'umukobwa ntereye. Ferme ta bouche we, tuzumvikanira kwa noteri. Kwa noteri? Kwa noteri? Nako. Se tugiye gusinya iyo mitako? Oya, ntago ari kwa Nawe noteri. ubera Oya, igihugu. ntago ari na kwa noteri, ku murenge. Ubu ngo mfite ngo muramu wanjye. Ku murenge kwa l'état civil niho tuzumvikanira muri gusinya Okay, amasezerano yo gushakana. ndabyumva. Yo gushakana, si byumvikana? Nta kibazo. Okay. Ariko ubwo muzashaka nyine ibyangombwa byose bisaba. Ariko ko numva uri kundukaho sha? Iyi nta mafaranga nifite yo gukora ubu. Nta mafaranga ufite yo gukora ubu? Muzamuzane mutikure birangirira. Ukirwa uriho guhunahuna mushiki wanjye, nta mafaranga ufite yo gukora ubukwe. None se ubundi kuki ava iwanyu akaza iwanyu ahubwo? Ariko reka nkubwire, uzi ko nagupfura iyo Wowe misatsi? Wowe wakamubajije impamvu ava iwanyu akaza kundi. Uzi ko nagupfura iyo misatsi? Nuko njye nakijijwe, ubu ngubu ntakirwana. Kandi tuzapfa ubusa. Ese wa mugabo, urambwira ngo turapfa ubusa, turapfa ubusa. Icya mbere cyo njye ntago nagukoraho pe. Nawe reba tu waruhumye, wabaye ka kazinga, urazingamye rwose, ntago nawukoraho gato utangongeye bakanamfunga. Uruzingo ni nyoko na so, urukumva? Uruzingo ni nyoko na so, urukumva neza? Shahu, uriya mukobwa avukana nawe. Uruzingo ni nyoko na so. Yaba ndi uruzingo wakabaye rujya Afite ukuntu afite nyashi, noneho ntabwo nibaza ukuntu avukana n'umuntu uzonzwe nkawe. Ariko nawe- Wagira ngo wamize ishashi. Sawa, niba naramize ishashi, ariko nawe uri ikidumbari, sibyo? Ndamaze wakuse. Kamara amabyi muri toilette. Wese Uri gushaka wabimaze. kunyurira njyewe muzemba akora. Uri ifoto. Muzemba akora. Ariko umuryango wacu ntabwo uwuzi, ariko dushobora kuzagutoza amashashi, urukumva? Umuryango wanyu ntabwo muzi kandi nirwara n'umukobwa wanyu. Ntabwo wari wawumenya neza, ndi kubona uri kwinjira mu maraso yo mu None se muryango we kandi ntituri kumwe sinikukura, dore ukuntu umeze nk'akantuze, wagira ngo ni akantu. Umva, sundukeho, urukumva? Sinkurukeho. Sundukeho. Ako wa mugabo ubundi. Akantu gafite la tête vide, urukumva? Ukuntu kangana, amahane gafite. Ferme ta bouche we, que t'es impoli. Kora wewe. Nyamanza. Usinizoe. Nisikuze we. Usinizoe. Na wewe usinizoe. Piga makofe we. Aha, nipige. We Nipige. nyangaragata. Nipige nawe nyangaragata. Haba utamba. Nipige. Wa mugabo we, tuzi kuko njye Nipige. nkukubise urushyi rumwe gusa ntabwo wabyuka. Kuko ukuntu ungana nawe urabibona pe. Kama uko na nguvu nionyeshe kama uko na nguvu. Eh? Nionyeshe kama uko na nguvu. Nikuoneshe nguvu zangu? Eh, nionyeshe. Unataka kuona nguvu zangu? Nionyeshe. Mzee Bakora. Eh, nionyeshe. Mzee Bakola, Bakola, tuza, acha tusikilizane, Tusikilizane vizuri, uniache nikuache, uniache niendelee. Mwache hivi hivi za kusema sema kusema vya kweli, tusikilizane. Nyoko fyoko fyoko. Na kuko nuzamuka nanjye ndazamuka, ibintu twabyumvikanaho bikarangira. Kuba mbomora mushiki wawe ntibivuze ko twajya mu muhanda ukaniga ugafata amakoti ukaniga. Kabomorwa n'imisi. Kantu gafite amenyo yashiririye wagira ngo kanywa urumogi n'ubugoro. Aya yawe arasa umweru, shinyika ndebe. Shinyike bishika. Aya barasa Mbana ayo mabinga imbere, genda. Wa mugabo, nyamara ibi Ariko si ukuntu ngo urutoki rw'iki. Genda, genda uzinga. Kandi urashaka ko turwana kandi njye simbishaka. Genda. Kuko ngiye nkukubise bamfunga. Genda nyine, nta makuru mfite yuzuye, ariko nzagukura ayo menyo kugira ngo ubibone. Kantu kagenda ukagira ngo kari kugaruka. Ubundi uriya mukobwa avukana nawe sha. Ni avukana nawe se? Avukana nabo kwa bene wanyu se? Njye turakundana, we nta n'ikintu mupfana. Mukundane ariko urgenge ni ntakumenera n'iryo tara, urumva? Nagukuraho urwo ruhaga wagira ngo ni umutwe wa muteza. Wantwara iki se? Ubona wantwara iki? Ntacyo nagutwara, Dore ariko uko uzabibona. kameze. Nintagukuraho uwo musuti uzamenya ko njyewe aka muze bakorana ntari njyewe. Bakora. Nawe uragakorakorwa na rwa ntambi musega mubi gusa. Umva, ndakubwiza ukuri, njyewe nkubwiza ukuri, urumva? Attention. Attention nawe wamuzihawe. Genda iyo ujya ku manywa. Warenga wangegerawe. Bajyaga tujyana kwiba imbuto z'abantu. Ikarita zabo twajyaga tujyana. Nanjye ntabwo nzibagirwa, ariko sha, hari story ujya ukunda. Izo story, man, tuzibure. Asha mwana, winyibutsa Claude noneho. Claude, uribuka cyagiye, man, igihe twateraga avoka, ageze muri gamana akura, man, cyarangiza kikamyamo? Claude ni imbwa sha. Man, rero iyo mbyibutse nanjye bikitwika. Ubundi umuntu asigaye yarabivuyeho, umuntu asigaye yarabiretse. Ariko se, man, ntabwo muheruka noneho kotsa harya bya biboro twajyaga dukunda gucukura tugacanamo? Runonko nyine tu. Ibintu ngewe narabisezeye kabisa, ndimo nirebera Kigali yose. Ariko, man, nzagaruka vuba, man, nzagaruka. Ariko ikintu uzi, ikintu cya mbere nkumbuye ni ukotsa amateke, man. Ndi ku muhanda, man, nyine ndimo gufata akantu k'akayaga nyine, ndeba yuko hari n'umwana mwiza uri gucuruza. So bivuze se ko cya gikorwa twakundanaga gikunda kuzana ibintu by'amahane, numve ngo ndamutse mbonye undi mwana nyine uri tayari neza, wa mukobwa nahita amutaye mu bishanga, kubera ko kiba gifite amahane, turahura. Ahubwo, man, uretse gato, yari umuntu sisa, waretse tukavugana gato se? Man, uretse ndaje muvugisha, sibyo? Mukasanga. Sister. Wowe wankunze, njyewe wankunda? Nakubonye nyine mbona umukobwa mwiza. Ariko se kankunze, sunzi, simuzi, nyuzeho urampamagaye muraho. Rero nyine zitandukanye. Ngo iki gihe mwabaye? Ese hari Urarebye ugasanga ngende type. Ese hari ikibazo kuba waba utari? Rero urabona hari ikibazo mfite? Okay, tutagiye mu magambo menshi, njye mfite. Urabona ufite? Nta kindi gukora. Rero se hari ikibazo? Hari ikibazo nyine dufite tugiye tuvugana nawe? Mvugana iki nawe? Nomero yanjye ushaka iki? Njyewe nta kintu mvugana nawe, situziranye. Ntugapfe guhagarika abantu bose ubu. Nta n'ikintu ubundi wakora. Naguhaye umwanya wanjye, ndimo kubyicuza. Sister, ndetse ko nubwo utangiye kureba. Nese njyewe nta nubwo basi si ubanje no kunsuzuma ze ngo bimeze bite, ngo nagukunze, ubundi uba muzima? Kuba muzima, ubundi muzima, kubera ko ibintu nyine nkubwiye ni koko njyewe nyikunda. Njye ntabwo nkunda uduhungu duheheta gutyo, kandi ibyo ntabwo mbikunda n'undi munsi. Kwikana nawe wifashe nabi kandi ukabikora. Ntabwo nifashe nabi, ahubwo ni wowe wansuzuguye. Guhura n'umukobwa bwa mbere mu muhanda ukamubwira ngo uramukunda, uba wamusuzuguye cyane.